again. We're at Nyamata La Police Hotel, where it is the boot camp session, and this time we're going to be talking to another group of 4 girls. They're going to be telling us about their different projects, how they want to impact society, and get to know them a little bit more. But I'm not alone. I'm with Miss Rwanda 2017, Miss Elsa Iradukunda. Yes, so thank you Martina. Nkuko Martina yababwiye rero turi kumwe n'abakobwa 4 aribo tujyogana nabo no munsi akaba aribo Uwase Aisha. Hello. Teta Ndenga Nicole. Nyina w'umuntu Delice. Ndetse na Mutesi Denise. Hi Mutesi Denise. Hi. How are you doing? I'm good. So can you tell us a little bit more about your project and what it's about? Thank you. My project is about alleviation of unemployment, and that will be done through career guidance by early talent detection programs, centralization of incubation centers. Yeah. Okay, so why did you specifically choose to elevate and to eradicate unemployment amongst the youth, and how are you willing to do this? Thank you. I chose this project because I discovered that it's one stone that will hit at the 2 points. Firstly, the first point, it will hit on poverty as a major problem in our country, and it will lead to the reduction of poverty as a threat, and it will also raise the levels of saving in our country, which will raise our gross domestic production. Okay, so don't you think the government has tried, or the government has already tried to find ways to help the youth to find jobs and help them create their own jobs and be entrepreneurs? What ways are you willing to do this differently, or how are you willing to work with the government? Thank you. Yeah, I know that the government has tried, but I also want to give the private sectors the chance to also contribute to the high level by encouraging them to invest in local talents so that we can also improve. And since unemployment has declined or has in the third quarter of last year, it increased from 15 to 16. So that means it is, if we keep on keeping quiet, it will still increase. So I'm here to work with the government and private sectors to invest in the youth, and then we continue working on that problem. Okay, thank you. Thank you. Umuntu meze gute? Meze neza. Boot camp bifashe guta ubu ngo Biragenda meze neza. Waramenyereye Cyane. Yes, so nkuko byumishe mugenzi wawe yaramaze kutubwira ku mushinga we, so wowe nawe watubwira ku mushinga wawe uzageza ku Banyarwanda nuramuka wegukanye ikamba cyangwa se n'utariye gukana, kuko buriya kwegukana ikamba ntabwo ari byo byonyine bituma umuntu akora umushinga. Umushinga wanjye no gushishikariza abana b'abakobwa kwiga science na technology. Yego. Kwiga science na technology, kuki ari cyo kintu wahisemo cyane cyane? Impamvu nabihisemo, icyambere nuko mu mubare w'abana b'abakobwa biga science na technology mu Rwanda uracyari hasi, kandi urebye ni gahunda ya leta gushishikariza abana b'abakobwa kwiga science na technology y'icyerekezo gishyashya, gupromotinga career zabo. Umwana w'umukobwa kumva ko ashyigikiwe muri science na technology, ariko umubare wabo uracyari hasi, na benshi ntibazi ayo mahirwe yabo muri government ko hari icyo babafitiye. Rero nanjye narabyize, nize biologie, chimie na geography muri secondaire, ariko ibyo byose nabikoze kugira ngo umwana w'umukobwa agira aho ava naho agera, abashe gufunguka mu mutwe, nabo bana yenda bababyiga, nabo bibonemo, bibisangemo, banamenye icyo government bafitiye. Yego, ahanini nicyo nashingiyeho. Yes, kuki cyane cyane bibanze ku bakobwa? Ese ubona ari twe tutajya muri science cyangwa wenda hari nk'indi mpamvu yatumye wibanda ku bakobwa? Impamvu natumye nibandaho, ahanini abana b'abakobwa usanga bitinya, nakenshi ugasanga n'ababyeyi ntibabashyigikira kujya muri science na technology, ugasanga arimo aramubwira ngo ujya muri biriya ngo nibyo bizatanga amafaranga vuba, akumva ko science igiye kumutwara undi mwanya aziga, ntamuhe n'uwo mwanya wo kugira ngo ajye mu cyo akunda. Rero ibyo byose umwana w'umukobwa agomba gutinyuka akajya muri iyo science na technology, n'uwo mubare w'abakobwa muri science na technology ukiyongera, n'u Rwanda ruzagira abascientiste b'ejo hazaza, niba dufite aba ministers bande batwara indege bazasaza baveho, ariko hari n'indi generation igomba gutegurwa kugira ngo nayo izabasimbure. Yes, ni byiza cyane, ariko se ko
nk'uko tubibona leta iri kudushishikariza cyane cyane nk'uko babivuze kwitabira siyanse. Wowe ni iki kintu gishyashya uzanye cyangwa se ni mu buhe buryo uzabikoramo kugira ngo abakobwa bitinyuke bajye muri siyanse? Uburyo nzabikoramo ni ukubashishikariza n'ubundi. Nzajya ahantu hatandukanye mu bigo by'amashuri mbashishikariza kwiga siyanse na tekinoloji, ndetse dufite n'abandi b'abakobwa babyize nabo bagirira aba bakobwa akamaro, bakabasha ku-inspiringa ku buryo nabo babibatera imbaraga zo kumva ko bayiga. So ushatse kuvuga ko umuntu nkanjye na Martina Stize siyanse ubu ngubu byacu birangiye? Oya, umuntu wese yahitamo icyo ashaka, ariko akenshi usanga baritinya, n'ubishaka akitinya, cyangwa no mu byaha akamubera imbogamizi, ugasanga akamubwira ati genda wige kiriya nicyo gifite amafaranga menshi kizahita kikwinjiriza vuba, ugasanga byiza atabishaka, kandi yaza kujya muri kiriya cyari kumubera more productive kurusha icyo arimo ubu ngubu, icyo ngicyo uri gushaka kumujyanamo. Rero ibyo byose nzabikora kugira ngo umwana w'umukobwa nawe ahabwe ayo mahirwe. So muri make ushatse kutubwira nuko siyanse twese tuyitinyuke, nitwumve ko hari abantu runaka yagenewe cyangwa se hari abandi itagenewe. So twese tuyitinyuke tuyigemo, niba wiyumvamo yaba ari ufata, utagendeye wenda ku bantu bakugira inama ati wenda siyanse ntabwo ari nziza. So nicyo muri make ushatse kutubwira. So ni byiza cyane kubona cyane cyane nk'umuntu w'umukobwa nkawe ukiri muto akunda siyanse ndetse agashaka no kubikundisha abandi. So ko haje kandi nizere ko projet yawe izagira benshi igirira akamaro. Hi, Titendinga Nicole. Hi. How are you doing? Good. How is the bootcamp so far? Yeah, it's nice and cool. Yeah. Okay, so tell us more on your project. Thank you so much. My project is all about sensitizing and being part in planting fruit trees in families, at least 3 plants in every family, and broader to the part to youth. We are, me and other people, we are going to sensitize the youth to engage in business in terms of planting fruit trees. Yeah. Okay, so I'm sure you know your project is a bit different from other projects in terms of your friends as well. So why did you specifically choose this project? And you know it's also unique. What inspired you to go through with the plantation of fruit trees in families? Thank you so much, Martina. My project is really unique in others, but the motivation behind is that the country has it in its programs. It's sensitized in planting trees at large, planting flowers in homes and the gardens, but fruits, it does what other trees do. Trees, when they are fruits, they still protect the climate, protect the environment, but again provide the fruit we are talking about. Fruits are still at the highest price in the country, where Rwanda is still importing 8,000 tons every year. That's something big. And fruits provide a lot to the lives of people, and yet the low earners are still facing malnutrition. And the country has provided other programs like Jinga Munyarwanda to the low earners, they give them iron sheets for their buildings. They gave them, they built toilets, but again, they prepare their meals every day. They learned how to prepare meals that have a balanced diet, but they lack fruits. The country cannot always provide them fruits every day, like supplying them at their places. But when they get time and plant these fruit trees, that it's not that expensive, and they can afford them anytime. So that's why I thought of this project. Wow, that's nice. So you want to reduce the importation and increase exportation? Yeah. Okay, that's very nice. So you say that you're going to be working with some people. How are you going to implement this, or who do you wish to work with in case you are crowned Miss Rwanda 2020? Thank you so much. We have Rwanda Youth Agribusiness Forum that also has this project in their services, but for them it's a business forum. They plan to have plantations of fruits, but for increasing their exports. But again, me as going down to families, I can work with local government. Local government, we're going to have districts
have sectors, and we are going to see the families that are in need, really in need, during to Ubudehe that Rwanda has observed, and provide them with fruits that, together with Rwanda RAB, and Ministry of Agriculture, we can all do this. And this thing, so that it can take the shortest period possible, we also need technology in it. So we can use the students in agriculture sector, like Rika, that still is going to provide knowledge and wisdom about technology of how to plant fruit trees, and they can grow in the shortest period possible. I think they call it plant propagation. Yeah, and this will lead to the increase of the income, the household's income, and it also will lead to protection of our environment, and will also reduce malnutrition in families. Thank you so much. Oh, that's very nice. I really like how your project is enlisting the youth in planting more trees, and it is really similar to what the former Miss Rwanda has been trying to do, especially in the agriculture field. So that's really nice, and keep going through. Thank you so much. Wase Aisha umeze gute? Meze neza. Bootcamp imeze gute? Ni ijuru ryo ku isi, ni nziza. Nta kantu na kamwe kagutonze kuba wagera hano? Ni twinshi gusa the first day turi bujye muri sport bamaye imyenda nyine abandi nabayambara nkabonera bakwira, ariko njye nayambara nkabona abandi ariko rangiye yabaye nka pijama. Okay, sure. So ngira nkuko wabyumvishije bagenzi bawe bari kutubwira ku mishinga yabo, so nawe watubwira ku mushinga ufitiye abanyarwanda nuramuka wekanye ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda. Umushinga wanjye mfitiye abanyarwanda ndetse byanakwaguka bikaba n'isi muri rusange, ni ukurwanya guceceka, icyasha ndetse n'akato gahabwa abantu bahuye n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Okay, yeah. So tuganire ku kuntu uzabigenza kugira ngo ufashe abana b'abakobwa gutinyuka kugira ngo babashe kuba bavuga ibintu biba byababayeho, ndetse gushishikariza n'abantu kutabaha akato. Elsa, urakoze. Ni byinshi umuntu yakora, ariko tukwiye no kubanza, kuko turi hano ni urubuga tuzabasha kugera ku bantu benshi, ariko ikintu cya mbere abanyarwanda muri rusange bagakwiye kumva ko ihohoterwa rishingiye ku gitsina, yaba ku mwana w'umukobwa ndetse n'umuhungu, ntago ari ikintu kimubaho yakikururiye, ni ikintu kibaho by'impanuka. Ikindi mu Rwanda haracyagaragara ko aho kugira ngo umuntu wakoze icyaha aba ari we wagerwaho n'ingaruka zo guhanwa, ahubwo hahanwa wa undi wahuye n'ikibazo. Hari imiryango myinshi idashobora gutinyuka ngo ivuge ngo uyu mwana yahuye n'iki kibazo, twashaka umuntu twamuhana, nyine bakurikiza amategeko nk'uko mu Rwanda hari, ariko ugasanga bavuga nimba ari ku mwana w'umukobwa bibayeho, ntago akibaza se nibiramuka bimenyekanye ninde muntu ushobora kuzamushaka mu gihe kiri imbere, bazi ko yatakaje ubusugi bwe, ntago bashobora gutekereza, bakagombye gutekereza ku buzima bw'umwana yafashwe ku ngufu, ese nta ndwara yanduye, mu mutwe ameze ate. So yes, Aisha, umushinga ndumva ari umushinga mwiza, kandi twese nk'abanyarwanda cyangwa se nk'uko babivuze n'abanyamahanga twakwiye gushira mu gaciro tukawigaho cyane, ndetse cyane cyane nkanjye nk'umwana w'umukobwa ndakumva, kuko ni ibintu biba ku muntu bikamwangiriza ubuzima. So ariko se nk'uko twagira amahirwe ejo bundi dusurwa n'abafite mu nshingano babituganirizaho, ariko se nkaho ubona ari iki gitera abana b'abakobwa gutinya kuvuga ibyababayeho ngo babashe kuba banariga n'uwabateye icyo kibazo? Ubona ari imiryango ibitera, cyangwa se ubona ari inshuti, cyangwa ubona ari umuntu ku giti cye uba wumva yabiceceka? Nihe mpamvu abantu babiceceka? Urakoze cyane. Ikibazo kigihari mu muryango nyarwanda, hari abantu bacyumva ko uwahohotewe ari we munyabyaha. Hari abantu bacyumva bagitoteza uwahohotewe aho kugira ngo bahane uwakoze icyaha. Icyo ni kimwe. Ubaye uzi ko ndi buvuge ku byambayeho kugira ngo kanaka hanwe, nindamuka ntashye mu rugo ku mwana w'umukobwa baratangira kunshira mu maso, baratangira kumbwira uri igicucu, uri umukobwa utagira umuco, ntago wabika ibanga, ntago wakora iki, ibyo ntago wabivuga, uzi ko iwanyu bari bukugire gutyo. Ikindi kandi hari ukuntu muri sosiyete nyarwanda nabwo usanga bamwe mu babyeyi
ndetse n'abahohotewe yewe agirana subinabye ni nk'ubufatanyacyaha nta n'ukundi nabyita agakorana n'ubundi n'uwamuhohoteye kugira ngo babashe gusibanganya ibimenyetso uti gute ugasanga yahohotewe n'umuntu ufite izina rikomeye sibyo ugasanga yahohotewe n'umuntu ufite amafaranga uzwi neza akareba kuvuga reka mbivuge nawe wundi akaza akambwira se nguhaye amafaranga angana gutya na gutya ugaceceka ukabwira n'umwana wawe agaceceka ntibyaba bihagije umubyeyi agafata ayo mafaranga sibyo nimba baguhohoteye afite kukwangiza akakwanduza indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina idakingiye akagutera inda umubyeyi agapfa kwakira amafaranga kubera wenda ibibazo yifitiye cyangwa kugira ngo mutamuteza ibindi bibazo agafata ibyo 200,000 mu muhaye umwana yandujwe agakoko gatera sida nago bingana n'ubuzima bwe icyo nacyo ni ikindi usanga abazi ko nabivuga azahita hezwa ugasanga wenda nko kwishuri nimba ari umwana byabayeho abandi bana nago bashaka gukina nawe ugasanga nimba ari ku muntu mukuru abantu bakabihakana nko ku mukobwa mukuru cyangwa umwana w'umuhungu mukuru wenda cyane ku mwana w'umuhungu hari ukuntu ashobora kubivuga unafashwe ku ngufu cyangwa umuhungu umukobwa akagufata ku ngufu we bibaho bakamubwira wowe urabeshya genda ikindi ku mwana w'umukobwa mukuru ukavuga byagenze gutyo ugasobanura hey mwahuriye hehe mbese we wagiye wambaye gute wari wagiye kumusura ibintu nk'ibyo ugasanga ku muntu mukuru barabifata nk'ikinyoma nago bumva ko ku muntu mukuru gufatwa ku ngufu bibaho ni nk'ihe message cyangwa se ni ubuhe butumwa waha abana bari hano hanze ko turabizi ko ari benshi bakorera iryo hohoterwa kandi na n'ubu bakicaye babihishe kandi bahereranye no kugahinda so ni nk'ihe message baba kugira ngo bitinyuke babashe ko bavuga ibyababayeho urakoze cyane ubundi hari umugani uvuga ngo ushaka gukira indwara arayirata sibyo icyo ni kimwe n'impamvu tubona muri societe nyarwanda bikiriho nuko hari abantu babicecetse kuko nimba umuntu afashe umuntu ku ngufu ari hano muri Bugesera ugaceceka najya muri Nyarugenge azabikora nagira Rusizi bikore mbese azayogoza abantu yarigize nabi ariko umuntu natinyuka akabivuga bizagabanya imibare urengere n'uwakabikoze ikindi hari ukuntu usanga nk'umwana yiyahuye wakurikirana neza ugasanga byamubayeho ariko hari abantu bamukekeye imbaraga adafite bakavuga byararangiye disubona asigaye ameze neza nta kibazo ukazajya kumva umuntu yiyambuye ubuzima utazi icyo biturutse kandi ari kagahinda kamubitsemo bikazagera none bikarenga urugero ikindi usanga hari abantu bagitinya kuvuga kubera bya bindi nakubwiye mbere bibabaho ariko bagakwiye kumenya yuko nuvuga uri burengera umuntu nuvuga uraruhuka nuvuga hari umusanzu urabutanze nyine kuba warwanya kuri kwa guceceka cya kintu ikindi kintu burya bagakwiye kumenya ko kuvuga ko wambuwe ubusugi atari we biturutseho si ikibazo pe bagakwiye kubimenya ariko basi ukavuga kugira ngo uruhure umutima wawe ukavuga kugira ngo ufashe babandi kandi ukavuga kugira ngo kagahinda gakabije ufite gashire nyamurakoze Murakoze cyane Aisha umushinga wawe n'umushinga mwiza kandi ukwiye kumva n'abantu bose ari abanyarwanda nko bavuze ndetse n'amahanga so nizere ko tuzabona abandi bakobwa benshi nkawe batinyuka bakaba bavuga ibyabayeho ndetse bakaba banashishikariza n'abandi kwitinyuka murakoze cyane So for the second round of these questions, we're going to be asking the different ladies all about the beauty contests that happen all over the world. There are different controversies that we keep hearing about beauty contests, either yes or no. We hear different comments about the different girls that go through these pageants. So I'd like to ask you ladies, you've been through this contest and you've reached the bootcamp round. From what you've experienced from the beginning of the contest up to now, what do you think it helps young girls out there, especially the fact that you've been through this? What is your experience and what has it taught you as young ladies? Thank you. The contributions of Miss Rwanda to my part are very important and they are very big. Firstly, it helped me to step out of my comfort zone. It helped me discover the power behind my potentials from the auditions up to today. That means I was given a chance and those chances may lead to me giving the changes. So
the contributions are really big because I stepped out of my comfort zone, and it shows me that I can contribute to the development of my country and the world in general. Oh, I really like that. And you said from the beginning of the auditions up to now you have changed. What did you figure out about yourself that you didn't know you had before you entered the Miss Rwanda competition? Oh, thank you. I entered Miss Rwanda competition not hoping that I can always make it to the second level. You know, there are different levels from the auditions. You didn't know you would elevate. Yeah, you know, from the auditions to the pre-selection to the finals, you know, it was a really hard journey. Plus the fact that our competition was really stiff because we were many girls were powerful. So you always thought that it may end on the second level, but I always made it to the second level. So that was a very big experience that I discovered the potentials. I discovered the power behind my potentials that I have something important that I can do that someone else can do. Oh, thank you very much. Thank you. Miss Rwanda njye ku giti cyanjye ntabwo rwari urugendo rworoshye cyane kuko abantu hanze baba batekereza ibintu bitandukanye, batekereza byinshi, ariko wowe icyo wahisemo uragikurikiza kugira ngo uzagere hahandi ushaka. Ariko ntabwo rwari urugendo rworoshye. Ndakora uko nshoboye kose, ndazamuka ngera ahangaha. Ikintu navuga cyane cyane Miss Rwanda imarira umwana w'umukobwa, imuha izindi mbaraga, imuha gufunguka mu mutwe no kugaragara. Umuntu wabaye Miss Rwanda akenshi cyangwa yanayigezemo ni izindi mbaraga ababonye, akenshi ubuzima bwe burahinduka, kwa kwigirira icyizere cyiwe bikamuvana kuri step imwe bikamugeza ku yindi. N'ikindi navuga ku bantu baba batekereza ngo Miss Rwanda ngo iki ngo nta kimaze cyangwa n'ayandi marushanwa atandukanye, natanga nko ku rugero Elsa bari abantu avura kiriya gikorwa cyiwe. Ntekereza ko uriya neza azi akamaro ka Miss Rwanda, ukamubajije we yakakubwira neza kuko we yabashije kubona nyuma y'imyaka runaka, we arabona. Ariko nk'undi nawe yakaba yagendera kuri iyo experience y'abandi bikagira icyo bimara. Miss Rwanda ifite ikintu kinini cyane ifasha umwana w'umukobwa muri kino gihugu. Thank you. To me, Miss Rwanda, I can say it's a forum or a platform to empowerment. So, like engaging in Miss Rwanda, and I reached to a level like this, being in a boot camp. A boot camp has provided a lot to my life, socially, physically, and I can say politically. Like socially, I have seen places that I've dreamt of seeing. Like yesterday, we went to the canopy. It was a really nice experience. And something else about socially, I learned to live with people with different personalities, with manners. So that's something huge to me. And physically, we do sports every day. The sports that I can't do at home when I'm alone, but together with everyone, and yeah, everybody enjoys, and the body also benefits from it. And about politically, in the boot camp, this Rwanda boot camp, and I guess other pageants also has this boot camp. They give us speakers every day that you get people to empower you every day, tell you encouraging words that at home you might be watching a TV, but I mean movies, comedy movies, but or something else. But every day having somebody who empowers you, who encourages you, who shows you that you have a country, you have something, you have an opportunity to grab. It's something nice. So I loved it a lot, and to me, I'm going to do all it takes to stand for my country, right, and to give value girls around me, and more especially Rwandans, because of this pageant. Thank you so much. Murakoze. Kuba hari abantu bafata nabi amarushanwa y'ubwiza haba ahuza ibihugu bitandukanye ndetse n'iri ryacu mu Rwanda, ikintu cya mbere nababwira no guhindura ibitekerezo, bakamenya yuko kuba uri hano ntago ari ukuri mwiza gusa, hagomba kuzamo kuba ufite ubwenge, ufite umuco.
aho ni kuri Miss Rwanda. Hari andi marushanwa aba agendera kuba uri mwiza ariko ufite ubumuntu. Hari amarushanwa agendera kuba uri mwiza kandi ufite imico myiza. Hari amarushanwa agendera ku kuba uri mwiza kandi wifitiye icyizere. Ibyo ni ibintu bitandukanye. Bagakwiye guhindura intekerezo bakamenya yuko kuba waba Miss Rwanda cyangwa Miss wegukana indi beauty pageant ni inzozi. Kandi kuba beauty queen nakazi. Ni career, ni ikintu warose kuva ukiri umwana ntago kuza muri beauty contest bumva itangazo nguze. Ni ikintu uba ufite mu nzozi zawe, ni ikintu witegura ukagisengera ukagitangamo amafaranga ugashyiramo imbaraga zawe uko ushoboye. Bagakwiye guhindura intekerezo kuko Miss Rwanda ni ahantu umukobwa amenyera kubana n'abandi, agasubira ahantu hatandukanye, akagira inshuti nyinshi. Tekereza kuba turi aha turi 20 ufite inshuti 19 zo mu gihugu cyose. Icyo ni kimwe. Kuba wajya hanze ukagira inshuti zo mu bihugu bitandukanye, ku buryo nimba mvuze ngo mvuye hangiye muri Russia, muri France, nzagenda ngasanga y'umuntu tuzaganira akanyereka igihugu cye. Icyo ni kimwe. Ikindi ku ma beauty contest ntago umukobwa uri hano aba ari inkora gusa. Ntago umukobwa uri hano aba ari umuntu wo kuzaza ngo yambare ikamba aritange nta kintu yakoze. Mu minsi ishize twasuye ibikorwa bya mukuru wacu Elsa, aho yafatanyije n'abandi baganga kugira ngo bavure abantu barwaye amaso babone. Iyo uganiriye n'umuntu wari ushaje akakubwira yuko atabonaga imyaka 5, uwo nyampingu yaza akabasha kumufasha kugira ngo abone, ni ikintu n'uwo mukobwa barazanye icyo gitekerezo aboneramo umugisha bikamufasha no kuba akiri kuri iyi si agifite umuntu umusabira umugisha. Icyo ni kimwe. Hari abandi bakuru bacu bagiye barwanya ikibazo cy'imirire mibi mu bana. Ikindi bakiga bagakora kugira ngo kuko iyo uje hano hari impinduka ushaka kuzana ku isi. Ushobora guhindura umuntu umwe, ushobora guhindura abantu 100, ushobora guhindura isi muri rusange, ariko hari ikintu uzapfa wibukirwaho ko wageze hano muri ya beauty contest. Rero abantu bahindure intekerezo bamenye ko hano ni platform nziza. Icyo ni kimwe. Kuri njyewe rwari urugendo rutoroshye pe, rutoroshye habe na gato kuko njye si inshuro ya mbere narinjemo hano. Icyo ni kimwe. Kuko hano ni level yose wageraho, yaba auditions, pre-selection, finals, ni nabikubwira gute, ahantu hose ugera uba waratsinze. Kuri auditions uba waratsinze kwa kuvuga ngo ba bantu bavuga ko umukobwa ujya muri Miss Rwanda ari imburamukoro nta kintu afite. Icyo ni ikintu watsinze, kuba wabasha gutera intambwe yo kwiyandikisha ukaza muri auditions. Igihe utakomeje, hari abakomeje bageze kuri pre-selections, warahageze kuko niho hantu hambere habateye ubwoba. Tekereza kuba uri mu bakobwa 50 urabana uvuga ese bizagenda gute. Nkanjye nkubwije ukuri pe, najyaga ndeba mu bakobwa 54 nkabona ninjye uzasubira backstage nta passe mbonye, so kukubeshya. But naravuze reka nsenge, icyo ni icyambere, ubundi nkore, Imana izakora nyine bisigaye. But narakoze kandi iyo pass narayibonye. Hari wagarukiye kuri pre-selection, but nawe yarafite umushinga, ariko iri ni irushanwa. Hari abatsinda hari n'abatsindwa. Natwe ubu turi hano turi 20, nubwo tutazi ngo ni kanaka, gusa tuzi ko hari umwe uzavamo abe Miss, abandi baje bamwungirize, gusa natwe dufite title yuko uri Miss kanaka. Hari impinduka wazana uko byagenda kose. So uko aho tuba twarageze hose tuba turi abatsinzi. Ugiye kuba wavuga ngo hari umukobwa wagiye muri Miss Rwanda bikirara, wa judging umukobwa aho kugira ngo judging irushanwa, kuko hari abantu tuzavamo tugira impinduka ku gihugu cyangwa ku miryango yacu. So we've reached the last round, which is the tic-tac round, and we're going to ask these 4 contestants different funny questions, what they like doing in their free time, or things to loosen up and have fun. So the first contestant, Denise, how are you? I'm good. So tell us a little bit more about the entertainment industry. What do you like about it? Who's your favorite artist? Who's your favorite dancer? So what do you like specifically about it? I like singing, and my favorite artist is Kamaliza. Kamaliza? Yeah. So you know her music? Sure. So which song do you like? Which one is your favorite song? It's named Roulette. So can we hear a sample of your head? Oh, yeah, sure. Nya
gusamata jamatera gahinda n'amanyagwa adutwaye uw'ingenzi bagenzi aduteye agahinda mbe mutoni wacu mbe mico myiza sibira rimwe mbe mutoni wacu mbe mico myiza sibira rimwe nimumumurize bakobwa nimumumurize bagenzi. Thank you. Wow, I think you should teach me and Elsa how to sing. Sure. You know? Thank you. Thank you so much. Deliso nkuko wabyumvise turi mu gice cya nyuma, so nashaka kubaza mu bihugu byose ubona hano ku isi ni kihe gihugu wumva wifuza kuzajyamo? murakoze. Igihugu numva nshaka kuzajyamo ni muri France. Mu Bufaransa. Kubera icyo ari cyo gihugu ukunda, ni iki kintu kiri specific uhakundira? Ni heza, ndahakunda cyane, ibintu byose bihaba, fashion yaho, mbega ibintu byose byaho bihaba ni byiza kuri njye byose. So uba wumva wenda nta gihe runaka wihaye uvuga wenda ngo mu myaka iri kuza wenda iyi ngiyi nzaba nagiye, like nta deadline wihaye? Naba nkubeshye. So wumva igihe cyose byazirayo okay you can go? Nzagenda pe. So utubwiye ko ukunda Ubufaransa kubera ko ubona ibintu byaho ari byiza, ahantu hose ari heza. So ni wabibonye he ko utubwiye kutarajyayo? Amafoto, movies, ndirimba, ahantu henshi cyane buba bugaragara. Buba bugaragara cyane iyo ukabona ni wacamo ukagenda. Okay, sure. Mbanza ninjyayo nzagaruka nicare mu Rwanda mvuga ati byarangiye sinzongera gusohokamo. Uba wumva wajya kuhasura cyangwa wumva wajya kwiberayo? Kwasura ubundi nkagaruka. Okay, sure. Thank you. Tita, how are you? I'm good. So like you've heard from the past contestants, they've been telling us funny things about themselves or entertaining things that they would like to tell us about. So for you, when is the last time that you cried? And if you did, what made you cry? Thank you. The recent time that I cried was, I guess we came on Sunday, right? So on Saturday night, when I was praying, and I was praying about the boot camp, about these 2 weeks a lot. Then when I was praying, like usually, but I bursted to tears, like seriously. I didn't know how it came, and I cried and stopped it. But as I was saying words that came from me, but ending up crying and crying more and more. That's the recent time I cried. And other thing is crying while laughing. I love laughing. You love laughing, yeah? Yeah, I love it. And I end up crying too. Like yesterday, I went to the canopy and Naomi was in front of me and she was very funny. And I ended up crying like that. So on the canopy walk, you didn't cry because you were scared? Eh? No, I wasn't that scared, but Naomi was scared to make me cry. Yeah, that's it. Okay, thank you. Thank you so much. Wase Aisha umeze gute? Meze neza. Yes, nkuko wagiye ubyumva bagenzi bawe bagiye batuganiriza ku bintu bisanzwe byo mu buzima busanzwe. So nawe bambwiye ko hari utuntu tw'udustori ugitera bagenzi bawe wajya gukora mu bwana bwawe dusekeje. So natwe twumvaga wadusangiza tukumva kuri stories zawe. Nese ni byinshi byo nganye nisekeje, gusa icyo nibuka ntago ari mu bwana, ko mu bwana ntago bisekeje ahubwo byari amafuti. Ahubwo reka tuvuge mbaye umuntu mukuru. Ejo bundi tuza muri boot camp for the first day. Twaje tugirana n'abandi baduhereza imyenda ya sport nk'uko nakubwiye. Noneho tujya kurya. Turi kurya turaganira, tunyurumva tuganira ibintu byose, ndende ndababwira ese izana amapantaro ya boyfriend ukuntu nyine abameze ku muntu. Then ndababaza ese muri mwebwe baduha imyenda y'amakola, hari umuntu ipantaro igeze ba boyfriend? And he was like trust. None babaza ko ikirabwa rero murabona ndananutse iyo ngende ugira ngo ndaza. Nyine baseka, uriya Denise yarasetse ararira table yose.
nyine baraseka birangira ize kurya nyine biratunana tujya kuryama. So muri make abandi babahaye kola wowe baguha boyfriend jean. So byaje kurangira gutujyanye boyfriend jean muri sport cyane. Oya nyine ikindi navuze narabwiye se hano muri hotel turimo ari ibiti nta kuntu umuntu ntabwo yavana arase mu rukweto ngo azirike ndabaza nta kuntu umuntu yabona ikirere ngo azirike ku ipantaro. Nyine baraseka gusa byarangiye nyine hari umuntu mbonye bari bahaye size nyine iri small nyine mu gitondo arayimana ngemuheza nyine wa boyfriend bari bamaye we iramukwira. Ariko usibye n'ibyo yo gusetsa n'umushe ko ujye ugira talent yo kwigana bagenzi bawe. So sinzi niba hari umwe muri bano wanyiganira cyangwa se hari undi muntu wanyiganira. Mwiganye yaniga nijoro. Nikamubwira ndi ikibazo nta kintu kugira. Uriya mupastor ukunda kuvuga ibintu nyina yigisha ariko abantu abeze nyenyeye ku ma drugs. Akanigiganye nyine kavuga ku bantu b'ibutaro ukuntu batarya avoka. Nyine batarya ibiryo bitari avoka niko ngiye kuvuga. Okay. Sha. Ubundi kirazira ko umwana w'ubutararya ibiryo bitari avoka. Byagenze bite Sayimanura mu gitondo akayikandakanda akayirya inkonje igahishwa n'agahinda akayirya irura ariko akayirya mwana wa stiridari wari. Nibyo, thank you. Yes, so twizere ko wenda iyo mpano wazayibyazamo umusaruro. You never know. Impano yanjye mfite nyine mbyaza umusaruro ni designing gusa nyine cyo gushimisha abandi. Yeah. Sure, thank you. Come. That was it. We've taken a look at the 4 contestants who have told us about their projects, how they want to impact society, and also we've gotten to take a look at their funny sides and how they live with each other. So we're going to have another round, but you have to stay tuned on KC2 and the different social media platforms of Miss Rwanda, and stay tuned for the finale that is going to take place on 22nd February.